katwigire mu karere ka Rubavu mu burengera bwaryo abantu bo mu murenge wa Nyakiriba abagabo ewan Zino zagazi mara zinazo kwa zinazo kwa zinazo kwa zinazo kwa ati rwose nta mugabo kiba mu rugo nta mugabo gitanga iposho byarananiranye ngo hera mu gitondo akibyuka kabari aga brosereza mu kabari arimo arabrosesha urwago na borosa aba we ari umugabo nigeze kumva kwa Kensa arimo aravuga ku radio arimo aravuga ngo yoga rimwe mu cyumweru we n'umugore we yayifase ati none z'umwirirwa mu murima mugahinga mukagira mute mugataha mukaryama ati cyane ati myenda mwahinga yeze ati wenda yo tuyikuramo ati ariko twiye koga uziko nabonye ngo ibintu byo koga ubaho uyu mwaka utangire niba ntibeshye hariho abantu 800 bajyanywe kwa muganga kubera zino nzoga z'inkorano abantu 800 abo ni abantu 800 abo nabarembye bakajyanwa kwa muganga ariko hariho nabandi babarembye buriya bakaguma mu rugo abo nababashije hari nabatamenyekana byose none hibaze zino nzoga z'inkorano kabantu batanumva babaha muza bati zino nzoga batwari mu rupfu sarumva none hibaze niba abantu 800 bagera kwa muganga kandi abo ngabo ntabwo ari abanywe izi nzoga zikomakomeye bamwe ngo banywe agasururu none n'udusururu bagize gute akagwa none uko ukibaza none nk'aba ngaba ibi bintu iyo mbibonye mu minsi yashize nari ndimo complaining ku bintu byo gufunga utubari ku manywa urumva abantu bafite business z'utubari ukavuga se ubungubu koko babayeho gute barakora gute baracuruza gute bigenda gute ariko nanone wareba ahantu nk'aha ngaha kibazo ukavuga koko mu by'ukuri tuzabigire dute wa mugani hari igihe umuntu ashobora kuba yavuganira bari abantu baba bacuruza inzoga kubera ko nataza gufungura ntago ari buze kuboneyo gusora rimwe na rimwe uraza gusanga baba banakodesha byose biza kuva muri izo nzoga arimo gucuruza ariko nanone bino bintu byo gusanga abantu nk'aba ngaba babyukira mu kabari uyu muntu nk'uyu nguyu nta kintu first of all nta kintu aba yitaho ntago amubaza ngo umwana yize se kavamo ava mu rugo umwana atarajya ku ishuri ava mu rugo umwana atarajya ku ishuri cyangwa yanabyuka akabona ntari kumubona akabura tuba yagiye ku ishuri kandi wenda niryamiye cyangwa ari gukina ku irembo cyangwa se ni gutya uzasanga abana bapeti dusanga ku muhanda akenshi bafite ababyeyi bameze nk'aba ngaba umubyeyi ubyukira mu nzoga utari buze kumenya ngo ndaza guhaha nsiga ibiryo mu rugo umwana inzara iraza kumwica ntajye ku ishuri araza kuguma mu rugo rugo gute ataha ahubwo akubita ati ntabwo atetse kubera iki mutatetse wasize iriye posho turateka iki kandi asigira mu ngore 500 ambwa atanga tuzarya iminsi itatu abantu nk'aba ngaba wa mugari ntago tugifite imiryango imeze gutya ntago twategereza iterambere ku miryango pe kuko umuntu ubyukira mu kabari ntaki akirirwayo ahubwo akaza kuzamugani waza kubita bati byagenze gute ntaterambere wamwitegaho nta niterambere watega ku mwana ibi ngibi bituma umuntu agenda areba izi implementations za tumweles gahunda ya guverinoma ya tumweles bituma nibura umuntu abona yuko hari mesures zafashwe nubwo audible tutazumvaga neza kibaza impamvu abantu bafunze akabari saa saba za ninjoro iyo ngiyo wenda nanjye n'ubu sindayumva neza urumva ko ntabwo nabwo igihugu cyose kiba kirushye ku buryo nyine kijya kuruhuka kandi turi igihugu gikennye pe turi igihugu gikennye urumva nubwo byica productivity ariko umuntu nyine nawe ubizi neza ko afite imirimo iyo bwije amasaha akuze arataha
abizi ko mu gitondo byuki ariko ibi bintu byo kumanywa byo hari ahantu gera rwose aruduce tumwe na tumwe geramo ugasanga nubwo aho ngaho bafunze umuntu cye komanda uri kumwe icupa nta amuhana nta kabari yicayemo ukanyura nk'ahantu ugasanga abagabo nka batandatu sayine z'amanywa afite amacupa maremare y'urwagwa tubari dufunze bicaye ku muhanda hanze bibere ku kuri bordire harimo barangwa urwagwa kavuga ati nk'aba bantu utubari baradufunze ku manywa ngo arebe ko abantu bakora nabyo birananirana avuga ati sha kama mbaya mbaya rero mureke tubabwire mwafunga mutafunga twe tuzamo reka n'umundi babajyana mu byumba none se bagenda zanuza ni kiretse ni wavuga ngo wenda bazajya bari ngo dukaritse nk'utu ngutu to dufitemo nka zino defo tuzagira society sinze mpaka kandi umubyeyi nk'ungu batana kano kawo akayitubwira umwana aho tuzabimugasha umwana kamuryohera abamusomya kugira ngo yice nzoka eh gusa aho tuzabimuga umwana azaraza gukurira muri ibyo nyine azagenda ahinduka somo utazabimbwa ejo bundi yisanga ahubwo ari wowe ari uri kubwira abandi ngo somo nawe utazabimbwa urumva umuryango we ntabwo bakigotomera agisoma abagotomera imwe niyo Bosco yaririmbye gotomera utazabimbwa eh kandi umwana nk'uyu nguyu bino bitangira gake gake none ibaze niba umuntu mukuru zino nzoga zishobora kuba zatuma ajya kwa muganga ibaze umwana noneho mwana nyine ubu mwishe birangiye ibitekerezo biracha ne na gitekerezo kizima mwitegeho pe mwishe birangiye mwishe birangiye zinozaga na buzira ninge ziba zifite nta suku ihagije niba zureka tuve kuri aba basinzi twigire ku makorona naho ajyanye n'abana twari turimo tuvuga abaturage ariko kuri ubu ngubu none reka tuvuge no kubayobozi muri urwo rugo gute atahubwa akubita ati ntabwo mwatetse kubera iki mutatetse wasize iriye posho turateka iki kandi asigira mu ngore 500 ambwa atanga tuzarya iminsi itatu abantu nk'aba ngaba wa mugari ntago tugifite imiryango imeze gutya ntago twategereza iterambere ku miryango pe kuko umuntu ubyukira mu kabari nta akirirwayo ahubwo akaza kuzamugani waza kubita bati byagenze gute nta terambere wamwitegaho nta niterambere watega ku mwana ibi ngibi bituma umuntu agenda areba izi implementations za tumwe les gahunda ya guverinoma ya tumwe les bituma nibura umuntu abona yuko hari mesures zafashwe nubwo au début tutazumvaga neza kibaza impamvu abantu bafunze akabari saa saba za ninjoro iyo ngiyo yo wenda nanjye n'ubu sindayumva neza urumva ko ntabwo nabwo igihugu cyose kiba kirushye ku buryo nyine kijya kuruhuka kandi turi igihugu gikennye pe turi igihugu gikennye urumva nubwo byica productivity ariko umuntu nyine nawe ubizi neza ko afite imirimo iyo bwije amasaha akuze arataha abizi ko mu gitondo byuki ariko ibi bintu byo kumanywa byo hari ahantu gera rwose aruduce tumwe na tumwe geramo ugasanga nubwo aho ngaho bafunze umuntu cye komanda uri kumwe icupa nta amuhana nta kabari yicayemo ukanyura nk'ahantu ugasanga abagabo nka batandatu sayine z'amanywa afite amacupa maremare y'urwagwa tubari dufunze bicaye ku muhanda hanze bibere ku kuri bordire harimo barangwa urwagwa kavuga ati nk'aba bantu utubari baradufunze ku manywa ngo arebe ko abantu bakora nabyo birananirana avuga ati sha kama mbaya mbaya rero mureke tubabwire mwafunga mutafunga twe tuzamo reka n'umundi babajyana mu byumba none se bagenda zanuza ni kiretse ni wavuga ngo wenda bazajya bari ngo dukaritse nk'utu ngutu to dufitemo nka zino defo tuzagira society sinze mpaka kandi umubyeyi nk'ungu batana kano kawo akayitubwira umwana aho tuzabimugasha umwana kamuryohera abamusomya kugira ngo yice nzoka gusa aho tuzabimbwa umwana azaraza gukurira muri ibyo nyine azagenda ahinduka somo utazabimbwa ejo bundi yisanga ahubwo ari wowe ari uri kubwira abandi ngo somo nawe utazabimbwa urumva umuryango we ntabwo bakigotomera agisoma abagotomera imwe niyo Bosco yaririmbye gotomera utazabimbwa eh kandi umwana nk'uyu nguyu bitangira gake gake none ibaze niba umuntu mukuru
zino nzoga zishobora kuba zatuma ajya kwa muganga ibaza umwana noneho umwana nyine ubumwishe birangiye ibitekerezo biracya ne na gitekerezo kizima mwitegeho pe umwishe birangiye zino zaga nabuzira ninge ziba zifite nta suka ihagije nibazo reka tuve kuri abasinzi twigire ku makorona naho ajyanye n'abana twari turimo tuvuga abaturage ariko kuri ubu ngubu none reka tuvuge no kubayobozi raporo ya minisiteri y'uburezi mineduc igaragaza ko amashuri yo mu byiciro by'inshuke abanza